Nakuna kinacurishije kuko umugabo yaramamagaye. Skurapo barabigura ndu kuva ngo naje ndavuga ati ndaparika hano mbigurishe nubwo ndabona skurapo ndabona wari wese mbimuhe. Nta muntu yemfite kuvuga ngo ndamuha PS ndamuha skurapo nawe nanifite uzwi ngo nabihandi. Aba bagabo batawe muri yombi bakeko ku ibino modoka mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo bakajya kuyibagira mu karere ka Gakenya mu majyaruguru y'u Rwanda. Ni Nzabona Imavensa bivugwa ko asanzwe ari umucuruzi mu karere ka Gakenye na Nteziryayo Celeste uvuga ko asanzwe akora akazi k'ubukanishi mu murenge wa Gatsata. Aba bafatiwe mu mudugudu wa Kamenge mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali ubwo bari bapakiye ibyuma by'iyi modoka bibye muri Daihatsu ya Lift Plaque RAD 409S. Aho ibi byuma byari bije gupakururirwa mu gipangu ngo gisanzwe gicururizwamo itabi ry'igikamba hakorerwa n'usabye imbabazi Arias unahafite ibikorwa by'ubucuruzi ari nawo watangaje ko yahise ahuruza ngo nyuma yuko yarabonye imodoka ipakurura ibi byuma basa nkaho bihisha kandi nta gahunda yindi bari bafitanye. Yageje nko mu masaha 7 n'igice kuko ni gotwa ifashe kuko shoferi yashatse gusohoka ndamubona na gusohoka mutankoreye igipangu ntabonaye namenye rwose bena ifashe yuko yananyangirije mbabaza n'impamvu baze gupakura bavuga ngo hari umubosi bategeje umubosi rewe numbaza uware ntabyo nze naba mbeshye. Ku ruhande rw'ababatawe muri yombi Nzabona Imavensa warabihakana akavuga ko ngo Nteziryayo yaramupitiye ideni yaraje kwishyuza ubwo uyu mugabo Nteziryayo Celeste yaramubwiye ati uze ngo amafaranga yawe kwera amafaranga yandi 35 maze iminsi mubwira nti umwana yabuze imyenda yo kwambara narayikoresha ahantu none mbabura ndi ukuntu ayikura umwana abona imyenda yambara arambwira ati woge ndifate uze ngo amafaranga uransanga Nyabugogo ngeze ntagera ku kinyoni aramubwira ati uviremo ku kinyoni uransanga ahantu mu Kamenge ndaza nkuko muyibona hano naje mfashe nzanye iyo myenda ngira ngo nyigeze ku ishuri mpageze arambwira ati uraba wihanganye reba ahantu ufashe agacupa ati hari umugabo ugiye kuba amafaranga nkakwishyura ama indicara mu gihe magurutse abantu bahita bangurikira bati batubwiye ko ari wo bosi w'ibintu bashize hariya none gerageza uri kuntu abihakura mwabihashize mu buryo butemewe n'amategeko ndababwira nti cyowe ntago mbizi ariko umunje usanga arahareka muhamagare aza bihakure uvuka hehe mvuka mu karere ka Gakenye utuye hehe ntuye aho ngaho mu Gakenye n'ubundi ubwo uyu mugabo ndamuhamagara arambaza ati ko nkumva uri kuvugana n'abantu benshi bimeze bite ndamubwira ngo hari ibintu mwamenye ahantu none ngo mwabibamenye mu buryo butemewe n'amategeko mpuze muri ukuntu mwabihakura araza ahageze arabasobanurira ati ngiye ibi nazanye nabizanye kubera gahunda y'umuntu byari ibyuma by'imodoka nta kintu mbiziho na gatoya kuko nawe ubwe nta rwegeza abimbwiraho nitwa Nzabona Imana Vensa Nteziryayo yemera ko ari we wabazi iyi modoka ariko agasobanura ko ngo yayihawe na nyirubwite ikaza kugagarira mu karere ka Gakenye ibyo bitumye ngaza kugurisha ibyuma bishaje akagura ibishya akajya kongera kubifunga muri iyi modoka bitekwa ko yari yaribye Nteziryayo Celeste mu banje n'ubukanisho ibyo mu Gatsata ibyo bari kunyekaho nibyo kuko imodoka y'uyu mugabo yararwaye ntambwe ngo tuba tuziranye mu ryo rwaramamagara ngo ngiye gukora imodoka yanze gukira bakanisha yabananiye ndubure kabine pickup njya kuyikora karuruma bama amafaranga andi bayasigaramo mu ryo rwambwira kandi azayama umugabo ngira amamagara ati tujyane ibyumba imodoka turagenda ibyumba afite umushoferi mutwaye nyiri imodoka yagumije kumirika ariko nari namukoreye neza imodoka ngira amagara ambwira ati imodoka umushoferi yambwiye ngo yashyukire gutogota wowe uzuyirebe ugende uyikore uzaba imodoka yanjye yakize amakontaki ndagenda ari nimugoroba ndavuga ati kuko nta kazi mfite reka ngende nyifate njyane ku igaraje ngeze mu nzira biba ngombwa ko njya gusuhuza mukecuru kuko yari arwaye ameze nabi ndagenda njya kurushashi ngeze kurushashi ndayijyana kuko nari mu kiganiro kuko yari ibyangombwa mpana kontaki ngeze kurushashi imodoka ibirakwamye bwa bushyuhe burananira ibintu byose biba birapfuye ndavuga ati uyu mugabo kuko yambwiye ngo njyane mu igaraje aba nagiye kurushashi ntabwo ndi bumwitabire kandi kuko namubeshye
najinaha mu rwego rwo kuzana ama PS mufata ni ama PS nkiremo nzamivaga itire nyuma kuko n'ubundi ari kuntu ibibazo ngo ari mideni mu ryogo nazanya ama PS gutyo ngira ngo imodoka yituyikore birangire ntabwo warugizanye mu buryo bwo kugurisha imodoka irari byose ntabwo rugusha PS ubwo ngo ibipfuye byone kubigurisha ngo gurisha cyangwa nshyiramo ne kuvuga ngo ibintu bya bari declaration ni scrap naho byose bitsukura po baziguru ariko nari gufata ibindi bya cyangwa nshyiramo mugambo za amafagitire akanyishyura none bamfashe nk'umujura ngo nari ntwaye imodoka nuko nafashe bivuze ngo hakana ko wayibye ntabwo nebyo kuyamaye kontaki ami byangombwa ati genda ukora imodoka mu gihe ngo muri mideni nzamwishyura ariko ukora imodoka utampenze nzaguha amafaranga imodoka irangiye Habintwari Pascal nyiri y'imodoka yibwe aragaruka kubijyanye n'uko yamenya aya makuru yiyibwa ry'imodoka ye ndetse n'uko ibi byuma byaje kugurishwa agahamagazwa bwangu Amazina yanjye ni Twabintwari Pascal ntuye mu murenge wa Gisozi akagari ka Ruhango mudugudu wa Ntora Uyu mugabo rero uburyo twamenyanye imodoka yanjye yagonze moteri Igonze moteri njya gushaka moteri nyigura n'umuntu bita mu ryogo mu gasyata. Noneho tuyiguze umukanishi nyihaye ngo ayishyiremo dusanga ya moteri ifite ikibazo. Mu ryogo arambwira ati reka nkuzanire umukanishi uzi gukora ama moteri. Anzanira uyu mugabo. Mugabo araza nkorera iyo modoka koko mbona imodoka ayikoze neza. Umugabo ubwo mugabo mpita mukunda nk'umuntu wari unkoreye igikorwa cyiza. Noneho ubwo ngubwo bibaho hashizemo nk'imisi nk'itatu. Zakuza gutekereza ku gisafari yo kujya gicumbi no kujya gakenye. Ndabaye imodoka ivuye mu garage vuba ntabwo mpfa kuyijyana ntari kumwe n'umuntu wari uyimenye wayikoze ubumukanisha ubizi. Noneho nifashisha uriya mugabo. Uriya mugabo ndamuhamagara. Araza tujyana igicumbi turava tujyana ni gakenye ku karere. Turagarukana. Mu kugarukana rero umugabo w'umunsi no yahise apanga diro yo kuziba iyo modoka twaragiye tuyiparika ahantu ku muhanda tujya ahantu twingwera agafata mwakira nk'umuntu wari warankoreye igikorwa cyiza hatwari kumwe n'abandi bantu arangije arataha mu gutaha rero umwana babanaga mu gutaha aragenda afata kontake yanjye arayijyana asigira izindi kontake bukeye mu gitondo arampamagara ngo ya kontake yangu ngo nibagiwe ndayijyana ngo ahubwo ngo nguhe izanjye nti nta kibazo ntabwo uraza kuyinzanira aza kunzanira indi yanjye kumbi yagiye gucurisha ya kontake za zindi ziwara zijyana ubwo abiyo ariko hagati aho ngo ninjoro ayo makuru nayo yamenye ejo ntituyabwiwe n'umwana ubwo twarimo tumushakisha babanaga ngo yaramubwiye ngo muri iryo joro ngo baze bayifate ngo bayibe kubera ko twari twayiparitse ku muhanda ngo bayijyane uwo mwana ngo aramuhakanira Ugiye ntabwo nibi modoka. Ubwo rero hagati aho ejo bundi kwa gatandatu ku cyumweru turito mu masaha ari hagati ya saa 11 na saa 12. Niho twari turi imodoka nayiparikaga kuri moteri La Viva. Nanjye nari mpari turimo turareba umupira. None nubwo nasohokaga muri modoka. Sohotse mbuze imodoka mbaza umuzamu waho. Umuzamu harambwira ati rero tari umusore waje ari kumwe n'undi mugabo ti umusore mwajyaga mukunda kuzana ndetse n'abonye ari n'umukanishi mwigeze mwazana hano ati niwe waje atubwira ngo urayimutumye tarayijyana ntarayijyana ni mpita ntekereza ntibwo se yajyanye yose nza kuza kubwira none nza kuza kubwira umuzamu ndabwira nse wa mugabo witwa mu ryogo ko namusigaye ibihumbi 200 ejo akaba aranyishuje ari kumwe n'uwo musore n'uwo mukanishi wiwe yanyoherereje yaba yampaye garanti y'ukwezi kabitari bwarangire yaba yaravuze ko ibyo yaba yaje kwifatira se biva abantu bo mu gasyata se njya mbizera nti nabanyamugi badanje ntabwo wasanga ariyo wari wabayifashe neka muhamagare numve fata telefone njya guhamagara mu ryogo muhamagaye mu ryogo ntiyabasha kufata fata telefone mpamagara uwo mukanishi nawe yanga kufata ubwo numva ngize ikintu cy'ubwoba mpita mfata inzira njya kuri ribu ngeze kuri ribu hari umusore hari umugabo twari kumwe ubwo turajyana afata nimero yiwe ndamuhamagara muhamagaye uriya uwo mukanishi bita mukiga arayitaba ayitabye mpita telefone nyikupa ubwo mpita amenya ko ari we nyiri igikorwa ariko hagati aho muzabaza kuza kuvuga atuzi ko dufite kamera ati ariko yampamagaye turi kuri ribu ubwo mvuye kuri ribu ndaza tureba muri kamera turebye muri kamera dusanga ni kamera yafotoye abo bagabo bombi uko bicaye nibo yafashe ubwo duhita dutangira gushakisha ibimenyetso ejo mu gitondo turazinduka dufata mu ryogo araza aradufasha dufata no n'undi mugabo w'ishuti yanjye ukaba ari uhagaze aha arafasha tuzenguruka mu magaraje yose y'ahantu baba babaga amamodoka
kuko muryo gara tubwe tubyo byo byose uriya muntu nta hantu yagurisha nta muntu wayimugurira tugayajyanya ahantu babaga ubwo tuza dukoresha rusherishe mu magaraje yose tugenda dushyiraho abantu ati umuntu uzaza naje kugurisha ibintu by'ama PS ukuntu muzaduha makuru turewe ko ari modoka yacu ubwo rero muri ubwo buryo nibwo mukanya bahamagaye umugenzi wanjye Kabarisa ati tubonye ahantu bari kugurishwa ibi PS za modoka ya za pickup timwaza mukareba ubwo rero Kabarisa nawe yahise ampamagara muri ako kanya muryogo nawe yahise ampamagara ati barampamagaye ati tujye kureba za PS tarantu bazibonye ku kinyoni ubwo twahise tuza twiruka tuje dusanga koko ibikoresho nibyo tumubajije atwemera ko imodoka y'ibyo ngo yagiye kwibagira gakenye arimo kubihakana kubihakana nyine ni yamatakira ngo yi kuko imodoka nubundi rwose giye kuntu nayo maze no kumwizera nari kuyima ari ku rufunguzo ari yararucurishije kandi sinabeshya ngo nimindukire nge no kuririmba kuko ari mu ryogo hari Kabarisa ari abaturanyi ari bande ndetse twakomeje no kumpamagara akajya bihakana ngo siyajyanye ndetse n'amakuru wo mu ryogo n'uyu Kabarisa yabaha ndetse n'abandi bantu bose abantu bagura PS nk'izi birashoboka kuko nyine bidahari ata urumva yagiye kubikora afite n'uburyo yakomunikanye n'abo bantu kuko ntabwo ari kubikora adafite ahantu azajya adafite isoko azajyana aho bya bintu nambaje Andre warutwaye ibi byuma by'iyi modoka ashimangira ko ayigikare kasi bagitaye ahazi ndetse akanasaba ko yakagombye gukorerwa ubuvugizi akishyurwa amafaranga yemerewe ibihumbi 110 ngo kuko we yari yahawe akazi ataraza uyu mugambi nitwa Nambaje Andre mu rwo ni mu Gakenye naho ntuye abagabo twa umuntu yampuje naho mu gitondo cya kare arambaza ati aka kazi uri bwakore akazi kameze gute ati ni moteri na boate ugiye gutwara ukajyana i Kigali ndagakora ahita mpuza nabo ama nimero zabo ndabahamagara mpita mvo mu Rwanda agenda mbasanga ahantu bita mu Rukura ni mu murenge wa Gashenyi ariko hafatanye na Minazi ubwo aho ibyuma byari biri ni muri Minazi ndagenda ibyuma mbisanga bishashe birambuye hasi barabipakira turangije turaza ibyuma turaza tugeze i Kigali barambwira bati kwanza uri aho mpaye akazi namubwiye nti yasigaye ku kinyoni atwohereza Kimisagara ngo tujye guparika ngo araje ngo arasanga turi gupakuru tugezeyo ubwo nakomezanye n'abakanishi tukiza ndaparika ndasinzira ndabati shobuja ko atari kuza ngo anyishure ngende basanyereka n'ahantu dupakuru no bakambwira bati natwe turi abakozi ntago twamenya gahunda za bose ndambiwe nakomeje kumuhamagara ahita ambwira ati ugaruke ku kinyoni uransanga ahantu bita mu Kamenge imodoka ndayizana ngeze hano mpita ninjira hano mu gipangu turapakurura turangije aba rero nakerewe mu nyishure ngende arambwira ati umuntu wo kwishura ari guturuka mu Bugesera ihangane ubu mutegereje nase ari guturuka mu Bugesera yayampaye kuri telefone ntigendera ko byoroshye ati arayabikuza Nyabugogo ntayafite kuri telefone ntabwo nta kibazo yarangane twari twumvikanye 110 arangije ahita asohoka nsigana n'abakanishi b'ababiri nkabwira abakanishi bosi wanyu ko ari kunyereza aranyishura giheke mbere ho gato yuko agenda ariko yansigiye carte jaune na controle technique kugira ngo ngire icyizere cy'uko amafaranga ndibo yabone ati ushatse wagenda ukanapakira umuzigo wa Mateusi warangiza ukaza kutureba nimugoroba urangije gupakira tukaguha amafaranga ugahita witahira ngeze aho ndavuga nti carte jaune ntago ari amafaranga ntago wanywa mu namazutu ndavuga nti ngomba kuva mbonye amafaranga namutelefona akanyihorera rimwe akamfata ati bose atihangana ageze Nyabugogo araje ngeze aho ndambiwe umukanishi umwe mbonye yisohokeye hariya ngo agiye kwihagarika ntiyagaruka mpita nsohoka muri kino kigo ngeze hanze mbona ari guturuka mu iragaraje yo hakurya mba ndamubwiye nti ngwino unyishure ngende ati umubosi nguyu aje mu ijipe ati nguyu aparitse hano noneho nta kibazo umubosi yahise ava mu ijipe yinjira hano mu kigo twe twinjira nyuma ye nawe yagenda umunsi abira amafaranga rero ngende dore n'umuzigo bunyiriyeho ngiye kurara i Kigali
arambwira ati nta kibazo nibwo ngiye kubona mbona batangiye kumwataka hari tabane si ibintu bigenze gute bakomeje kumwataka mbona ari guruje asimbuka kiriya gipango bahita bamuhana wari bosi wanjye umwe wampaye akazi bamuhanura kuri ariya mabati baba bamwicaje hasi mbwira kiginyi ni umubosi twakoreye kumbona adasobanutse ubwo umubosi nyiri modoka bibye araza arabyina ati ndayihatse ati niyo ndajana ati modoka nayibonye ati ndayihatse ati ibyo umuntu ushaka babyihorere ati ndajana iyi ndayihatse ati ni nansha ngo mugashwe ubwo mbura ukuntu mbigenza abantu barasakuza cyakora amahirwe nagize akabyemera ati imodoka narayijyanye irahanaha ikizu kirahari ndahaza ahantu kiri amapine cyakora iyo ntago twayazanye nayo ariko tugeze mu rugabano rwa Rurindo na Gakenke ahantu bari kubaka urugomero amapine niho bayabitse ubwo ngo bari kuyasiga ku rushashi mu mujyi baribagigwa icyivuzo cyanjye ni uko banyishura nkataha umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kamengeza ni nka Josephine ashimangira iby'aya makuru ko bahurujwe n'abaturage mu gihe bari mu nteko nabo bagahita biyambaza polisi yahise itabara bwangu ariko ku by'amakuru nanjye mbimenye none aha twari turi mu nteko nta yandi makuru nzi ndasanze aba bagabo bicaye hariya na nyiri imodoka hari avuga ngo n'umukanishi we ngo yarayimwibye acurisha urufunguzo amaze iminsi yarayibuze nta yandi makuru nzi iki kibuga ubusanzwe yacururizwamo itabi nyine nk'uko abaturage batangira amakuru ku gihe urumva bibaye ngombwa yuko iyo modoka ifatwa nta kirabo bafatiwe mu cyuho ibi bibaye mu gihe polisi idahwema kuburira abagura ibyuma ko batakagombye kugura ibyuma batazi aho bivuye ngo kuko akenshi abagurisha ibi byuma babikomora ku binyabiziga biba byibwe mu bice bitandukanye nubwo abagura ibi byuma badahwema kugenda babigura bitewe n'inyungu runaka baba babikurikiyemo BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge ndindahiro Valence Papi.